Motari, motari w'isoni. Urakomeye. Salama salama. Salama. Nshaka kugera haragurutse. Ari haruguru, ari hano ku muhangano. 1000. 1000 kari menshi. Ayo ngayo. Ntabwo wasenye samani. Oya, ni agahombo. Man, ririya si ryabandi uriya mujama ahetse, man. Kuri uriya mutipe ntibagiye kumwambura. Ndabona ari we mwa. Sha, uriya mujama bitewe n'ubukobo yagira aramuha nyina. Cyangwa akaba amushyiriye ayandi mabandi magenzi ye mwa. Urabizi? Tubikurikirane. Tujye kureba ahantu bagiye. Dore kandi bagiye guca muri kariya gahanda ko hepfo. Akara. Man, gusa byo nyine reka nkubwire, nakusezeranije ko njyewe mu gihe uri mu kazi kanjye nta kintu uzajya ubura tu, ujya umbaza nta kintu wabura, uri kumva? Ariko nkorera akazi. Sha, uranyongera ndi pe. Mwongeraho ikiri. Inzira ko inzira zose uba unyujijemo zose. Ariko se ibyo ni ibiki? Siko bya byama bifite n'imbunda we. Bisigiye kasike we. Si mu miliyoni zingana nzajya kuzibona njya. Ako ntiwariye uyu munsi wangu. Sha, wapi man, nabiriye sha. Amayi uramenye yagutanye kabiri. Maziwa kama tisa yipaya najyaga nkubwira. Oya, reba udafasha. Motari, motari w'isoni. Urakomeye. Salama salama. Salama. Nshaka kugera haragurutse. Ari haruguru, ari hano ku muhangano. 1000. 1000 kari menshi. Ayo ngayo. Ntabwo wasenye samani. Oya, ni agahombo. Ni sekisa yonyine. Ariko umuntu azajya yigura agura moto z'imiliyoni 2 mwimutse ariko mugabanya ibiciro by'ingenzi. Se miliyoni 2 amafaranga yose ayanjye. Ni 1000 cyangwa uko ushaka abandi. Ni sekisa rwose, ni sekisa mbwira nicaye. Ubwo nanjye mfite igenda gutya. Muri karitsiye. Aho kumeze nk'ikigo ry'ibiti byawe. Nkubwira. Oya, reba udafasha. Ariko urabona ukuntu abatipe bakoramo barenze. Harya ngo bitwa? Aha, harimo umwana bita Nuza. Nawe ntabwo amuzi, arihimba. Nibyo yitekereje. Ubundi twagiye motari. Man, ririya si ryabandi uriya mujama ahetse, man. Kuri uriya mutipe ntibagiye kumwambura. Ndabona ari we mwa. Sha, uriya mujama bitewe n'ubukobo yagira aramuha nyina. Cyangwa akaba amushyiriye ayandi mabandi magenzi ye mwa. Ese bro, shamane mane bure yarabuze tu. Gute se man? Mwana, abajama banzaniraga nyine ngo ejo bundi babafatiye ku mupaka nyine biranga, danje tu. Sha, nyine gusa by'abajama baba bibaza n'abakire nyine b'ingagari nyine ngo nyirabigenze bite, ariko nta bintu birenze nyine njye mba mfite nta bintu bya Urabafite se nta man? bintu bya danje, njye n'umuntu n'umukire aje mureba ndamushyira mu kantu, nta bintu bya danje. Wewe ujye umbwira man nkukubite mapu tujye mu kazi tubone amafaranga. Mwese bro, hari akantu nari mfite mu rugo, urumva nta kuntu twanyarukirayo nkakazana. Man, reka nkubwire. Urabizi? Tubikurikirane. Tujye kureba ahantu bagiye. Dore kandi bagiye guca. Man, gusa byo nyine reka nkubwire, nakusezeranije ko njyewe mu gihe uri mu kazi kanjye nta kintu uzajya ubura tu, ujya umbaza nta kintu wabura, uri kumva? Ariko nkorera akazi neza. Gusa hari umwana dukorana yambwiye ko ari bunzanire umujama hano afite bogiseri nshyashya. Serious, man? Umbabarire dukore akazi utazanyemo ibintu by'ubukafiri, kuko uzanyemo ibintu by'ubukafiri nkubwire wowe n'undi munsi, uri kumva? Ntukajye uzana ibintu by'ibiburi mu kazi, uri kumva? Shyiramo nyine akantu ko gukanga Kibiki? cyane. Kibiki? Man. Udakanze umuntu se urumva yaguha umuzigo gute wamureze? Jya uza mu kazi wateguye, ureke kuzana ibintu by'ibikoma man, kuko kuri ino si man. Ingagari zigucishijemo ijisho karabaye, ugomba kuba ufite ifaranga ryawe, uri kumva? Kandi nkazumva hari umuntu wavuze ko mfite pisitoli. Ase bro, uri kunjyana yo kumva mu muhanda muzima none utangiye kunjyana mu tuntu. Imbere umuswera motari ndagaswi ni imbere hano gatoya, man. Ese iyi mihanda ko nayizi? Ese iyi mihanda urabona abantu batu, urabona umuhanda utagendwa? Tugombe tugende nyamuneka. Tugende, ni imbere hariya gatoya rwose, ni imbere aho gato cyane. Nk'amasegonda. Amasegonda nk'atanu tuba tugezeyo rwose. Gende rwose. Motari, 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 nahangaha, nahangaha, nahangaha rwose, nahangaha. Nicyo 1000 cyanjye, nicyo 1000 cyanjye. Ibyo twavuganye birimo. Niko duce, nta kibazo. Hanze mwishyura, hanze mwishyura. Uzi ko niba uri kugenda utanyishyuye, boss we? Urabona ko inzira zose uba unyujijemo zose, ariko se Ibyo ni ibiki? Wowe uretse. Uyu ni wa muzigo nakubwiraga. Fata iki, ubundi turagikeneye. Fata pisitole wewe, wige no gufata pisitole wowe. Uretse ndaje mubwiye wewe. Icara wowe. Eyo we, moto yanjye we, moto yanjye we, siko bayitwaye we, siko bayitwaye n'imbunda we, bisigiye kasike we, si mu miliyoni zinga nzongera kuzibona njya.